Ni igikorwa cyatangiye abakozi ba Forza Bet basobanurirwa amateka afite ahuriye na buri gice kigize urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruri ku Gisozi, aho nyuma yo kwerekwa filme ngufi ikubiyemo ubuhamya bw'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Aba bakozi bashyize indabo ku mva iruhukiyemo imibiri y'Abatutsi bishwe muri Jenoside banafata umunota wo kubibuka. Eric Rutayisire ni umuyobozi mukuru wa Forza Bet avuga ko nk'ubuyobozi bw'ikigakuriye bahisemo kuzana abakozi babo gusura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali mu rwego rwo kwibuka no kunamira inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Banabasubiza icyubahiro bambuye muri ibyo bihe. Impamvu ni nyinshi ariko ya mbere nyamukuru nk'uko dukunze kubivuga umuryango mugari wa Forza, natwe tugomba kwifatanya n'abandi banyarwanda bose kugira ngo tuze hano twibuke, ariko cyane cyane tunamire inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi ku Rwanda hose, tukabikorera hano ariko tunazirikana ko n'abandi bose mu gihugu. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri, umuryango mugari wa Forza harimo urubyiruko rwinshi, navuga ngo 80% ni n'abavutse rwose nyuma y'iyi Jenoside yakorewe Abatutsi, bikaba rero ari umwanya mwiza kuri twebwe kugira ngo nabo bagere hano bamenye amateka y'u Rwanda, bamenye ibyabaye, ariko cyane cyane kugira ngo nabo baharanire kugira ngo bitazongera ukundi. Niyo mpamvu rero twaje hano kugira ngo twibuke, ariko cyane cyane n'urubyiruko tubashe kurwigisha narwo rumenye ibyabaye. Akomeza avuga ko kugusura urwibutso ngo bizagira akamaro mu mibanire n'imikorere y'abakozi babo, boroherana ndetse nabo bakaba intumwa nziza ku gusobanura ukuri ku mateka y'u Rwanda no ku rundi rubyiruko bahura narwo. Nta kampani rero nk'abantu benshi bakorera hamwe, icya mbere ni ukugira ngo babashe kwiga n'ubworoherane, kugira ngo babashe nabo gukorana hagati yabo, kugira ngo babashe no kugira ngo no mu gihugu cyose babere umusemburo n'urundi rubyiruko, ni kugira ngo ejo n'ejo bundi bazarinde igihugu cyabo, bazirinde hagati yabo, kandi bajye bakora ibikorwa biteza imbere aho kugira ngo bakore ibikorwa bisenye. Manero Ranonse ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda nawe wari witabiriye iki gikorwa, avuga ko nyuma yo gusobanurirwa amateka y'ukuri kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, uru rubyiruko rusanzwe rukora muri Forza Bet rufite umukoro wo guhangana n'abapfobya Jenoside bagoreka amateka, ngo rukifashisha imbuga nkoranyambaga kuko nabo bayagoreka ariyo nzira bafashe umwanzuro wo kunyuzamo ubwo butumwa bwabo bubi. Rwose nkaba nashishikarizaga urubyiruko kunyomoza n'abavuga nabi igihugu no kugoreka amateka, ibyo baboneye ahangaha runo rugendo shuri rwaje kwirebera ibyabaye, kuko n'abenshi nk'uko mwabibonye abakozi b'iyi kampani ya Forza baracyari urubyiruko, abenshi bari batari banavuka, ariko ibyo biboneye ni ubuhamya nyakuri bw'ibyabaye, bityo rero tukaba twashishikariza urubyiruko gukoresha iyo platform cyane cyane y'ikoranabuhanga guhangana n'abapfobya bagahakana na Jenoside yakorewe Abatutsi. Uru rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali rwafunguwe ku mugaragaro mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane, kugeza kuri ubu rukaba rushyinguyemo imibiri y'Abatutsi bazize Jenoside isaga 250,000. Fundi Amri, TV1.